wakoze subscribe kuri Nyawo TV show, nawe utarakora subscribe iki kiri gihe cyo kuba wakora subscribe kugira ngo ubashe kubona ibiganiro byacu tugera twa uploadinga byacu bya buri munsi. So ndashimira buri muntu wese rero wagiye ukora subscribe, nkonya agashimira umuntu wakoze share, umuntu wakoze like, umuntu wakoze wagiye muri section comment katwandikira akatubwira ibyo tugomba guhindura muri video zacu tugenda twa uploadinga byacu zacu za buri munsi. Nukuri rero ndashimira byimazeyo umuntu wakoze ibyo bintu byombi. Imana yo mwijuru ikomeze kumuha imigisha myinshi cyane kandi ikomeze kumutiza n'uburambe kuri iyi si Imana. So tutize inyo magambo rero, uyu munsi ndagira ngo tuganire ku mugabo wamamaye muri showbiz cyangwa se muri versus. Uwo nguye mvuze versus muhita mwumva uwo mvuze uwo ari we. Ni umugabo rero ufite ibintu byinshi cyane, ibikorwa byinshi remezo tuzajya twamuvugaho, ibikorwa byivugira. Uwo ngo wakibaza ngo ninde, bamwita Lucky Nzeyimana, umugabo umunyacyubahiro, umugabo ukomeye cyane, umugabo tuzi ubushobozi n'umuhanga, umugabo ukora cyane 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 agafasha abantu mu kuzamuka. So umuntu wese ufite impano rero akabasha kwandikira Nzeyimana Lucky, uwo nguwo abimufashamo cyane kuba yazamuka. So reka rero tumuvugaho byinshi cyane byagiye bimuranga. Lucky Nzeyimana mumuzi nk'umukozi ukora kuri televiziyo nkuru y'igihugu, muramuzi cyane muri versus, ni yamenyekanye muri versus, agenda amenyekana mu kuzamura abahanzi benshi mu gihugu cy'u Rwanda bagiye bazamuka, bagiye baca kuri televiziyo nkuru y'igihugu, aho bagiye bajya kumenyekanisha indirimbo zabo. Hanyuma umusaza Lucky Nzeyimana akayifashamo, mbega afite byinshi cyane namuvugaho. So turagushimira rero cyane Nzeyimana Lucky, kubwo umugisha ndetse n'urukundo ugenda wereka abanyarwanda ndetse n'abakiri batoya. Ndagushimiye cyane. Uyu munsi rero nifuzaga kuba nakuvugaho ibintu ngewe rero, uburyo ngewe nkunda Lucky ntago ariko kumukunda ntago bivuze rwa rukundo rw'abantu babiri bahuje ibitsina ya mutanyumva nayo. Nkunda Lucky kubera ibikorwa bye, ibikorwa bye byivugira, ibikorwa agenda agaragariza abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo rero Lucky Nzeyimana ni ukuvuga ngo upfa kuba wageze kuri televiziyo, aba yaguha umugisha, indirimbo yawe yamenyekanye, wamamaye, nta kindi kindi. Lucky Nzeyimana rero nta kindi kintu agendera, si ukuvuga ko agendera ku buhanga, si ukuvuga ko agendera ku muntu ushoboye. Uwo ari wo wese umugana cyangwa se umwandikiye akamubwira ati mfite ingoma yanjye ndashaka kuyinkina cyangwa se uyintambukiriza, Lucky Nzeyimana abyumva vuba kubera ko ni umupapa nyine wiyubashye, urumva, kamema akunda umuziki akanakunda na siporo. Njyewe rero nkunda gukurikirana versus, buriya umuhanzi batume cyangwa se umutumirwa muri versus sinjya ngotwa, ubwo ndamutega nyine nk'umutegera amatwi. Lucky Nzeyimana turagushimira cyane, imyaka yose ukoze kuri televiziyo Imana iguha umugisha. Umuntu yavuga byinshi cyane kuri Lucky Nzeyimana. Lucky Nzeyimana ni umugabo uri humble, ni umugabo ukunda kuba muri sosiyete, ni umugabo ubana bro. Nzeyimana Lucky yazamuye abahanzi benshi cyane, abenshi muzi mu gihugu baciye imbere ya Lucky. Uwakura wese akibyimbya ariko ajya amenya ko Lucky mu bikorwa byiwe Lucky yashyizemo umugisha, mu bikorwa byiwe Lucky yashyizemo ikiganza, mu bikorwa byiwe Lucky yavuze ngo wageze kuri televiziyo, ibindi bisigaye n'ibyawe. Lucky rero yagiye azamura abahanzi benshi cyane nk'uko mwagiye mubimenyera, abakinnyi ba filime, abo ngabo bagiye bamucaho, abahanzi bagiye bamucaho. Lucky Nzeyimana tumuzi mu myiteguro, mu manama akomeye, akunda kuba MC cyangwa se akunda kuba hosta, niba ku bantu badashobora kumva MC icyo bishatse kuvuga hosta. Lucky Nzeyimana ni ibintu byinshi cyane byajya bimuranga, gusa turagushimira kandi ubwitange ugenda gushyira muri sinema nyarwanda cyangwa se muri showbiz nyarwanda. Imana ikomeze kuguha umugisha mwinshi cyane, n'ubundi yarawuguhaye ku buryo uhumeye ku mwuka w'abazima, ubu ni umugisha w'Imana yakomeje kuguha. Ariko nanone dukeneye ko ikomeza kugutiza uburame kugira ngo ukomeze uzamure n'abakiri inyuma ndetse n'abafite aho bamaze kugera, abo ngabo ubazamure kubera ko byose urabifite mu biganza byawe. Urakoze cyane rero wakoze subscribe kuri Nyawo TV show, nawe ukomeje kusubscribinga, ukomeje gutera comment, ukomeje gusharinga ibiganiro byacu, ukomeje kutubwira ibyo twagakwiye guhindura muri video zacu. Imana iguhe umugisha. Thank you so much kubakurikira Nyawo TV show.